No munsi twishimiye kwakira abakinnyi ba golf n'abakunzi ba golf no kumunikira abanyarwanda muri rusange ikibuga cya golf cyari kimaze igihe cyarafunzwe ku bw'imirimo yo kuvugurura. Tukaba twishimiye kubasha kongera kwakira abantu kuri kino kibuga cyaguwe kikavanwa ku myobo 9 yari ihari, yari yubatse kuri hektari 18 kikagera ku myobo 18 iri kuri hektari 52. Akaba ari ikibuga rero cyubatse ku rwego mpuzamahanga kibasha kwakira amarushanwa ya golf yo ku rwego rwo hejuru. Tugeranyije n'icyari gihari nk'uko nabivuze, cyari ikibuga gito gifite imyobo 9 kiri kuri hektari 18. Ikibuga dufite ubu ngubu cyashushanyijwe n'umwe mu bashushanyiye ibuga bazwi cyane ku isi yitwa Gary Player, cyubakwa na sosiyete y'Abafaransa yitwa Gregory. Ni ikibuga cya golf kirimo ibikorwa bitandukanye birenze ubwatsi gusa, nk'uko twababwiye harimo ibirometero birenga 27 bizana amazi yo kuhira ikibuga, n'ibirenga 10 bikuramo amazi kugira ngo igihe imvura yaba yaguye ikibuga kibe cyakumuka vuba, abantu babe babasha gukomeza gukina. Kitwemera kuba twakwakira haba abashaka gukina ku rwego rw'umwuga wa professional golfers, ndetse n'abantu bashaka gukina bisanzwe bakunda umukino nk'aba amateurs. So ni ikibuga cyashushanyijwe kikanubakwa ku buryo umuntu wese, yaba ari uwiga, yaba ari utangira, yaba ari umukinnyi w'ikina ku rwego mpuzamahanga, yabasha kugikinaraho kandi akacyishimira. Ikibuga cyuzuye ni intambwe ya mbere mu mushinga mugari wa Kigali Golf Resort and Villas. Akaba ari umushinga usibye ikibuga uzaba urimo hoteli inyenyeri 5, uzaba urimo umudugudu uzaba wubatse ahazungurutse ikibuga. Akaba ari mu buryo bwo kugira ngo tubashe guha abatugana experience yuzuye, haba ari abaza gukina b'Abanyarwanda baba hano, yaba ari abanyamahanga baje gukina, baje mu bukerarugendo bwaba ari ubwa golf gusa cyangwa ari n'ubundi, haba inama, haba ubukerarugendo busanzwe, mu kubasha kuba babona ibindi bintu binyuranye byo gukorana mu mujyi wa Kigali, harimo no gukina golf no gukora ibyo bikorwa bindi. Kandi akaba ari nabyo bikorwa bizatubasha kugarura amafaranga yose twashoye, tukabona n'inyungu kuko ari ishoramari rigamije kubyara inyungu igomba gusubiza abanyamuryango b'umushoramari wacu RSSB. Leta mu kureba kure kwayo yahisemo ko umushinga uko watangiye uvanwa mu maboko y'abawukoraga icyo gihe, bari bagize abenshi n'abanyamuryango ba golf, bashyirwa mu maboko ya RDB. RDB iyobora ibikorwa byo kwiga uwo mushinga. Hanyuma hamaze kwerekana opportunity zashobokaga kandi ziboneka, ISSB yatoranyijwe nk'ikigo gishobora kubikomezamo kigafasha kuba cyacunga uwo mushinga ku buryo urangira neza, kandi ko n'amafaranga akoreshwa neza tukagera ku byo byari byarateganyijwe. Ikibazo cya kabiri babajije se abanyamuryango bazabyungamo iki. Iyo uhuje iyo mibare yose ukareba, ndetse n'uko u Rwanda rwagiye rutembera mu myaka ishize, ukareba aba mukerarugendo baza baje kureba ingagi, baje mu manama, noneho ubu n'iterambere n'ubukerarugendo bwa siporo nabwo mwabonye ko u Rwanda rukomeje gutera intambwe iri hejuru, aho golf basketball hari amatournoi akomeye aherutse kubera na nka ball, ndetse hari na afro basket ngirango nayo iri guteganywa muri ino minsi igiye kuza. Ibyo byose byerekana ko golf iza none ije gushyigikira ibyo bikorwa bindi byakozwe muri cyerekezo z'igihugu. Ibyo byose bikorwa byose birunganirwa, mu kunganirwa ni ukuvuga icyo dushaka no kuba mu kerarugendo baje bagira byinshi bakora. Uko bagira byinshi bakora hano niko nibarya muri restaurant, niko imirimo izatangwa ari myinshi, ni ibyo bazakoresha, niko tuzagomba guhaha ku masoko tugurira abahinzi n'abandi banyarwanda bakora ibindi, uko imodoka zagendamo, amahoteli bazararamo. Ibyo icyo dushaka ni uko baza bagatanga ayo mafaranga yose bakoresha bishimisha, banyurwa
nibyo urwanda ashobora gutanga abanyamuryango babyo nyikiramo kuko nyuma yo gutanga imirimo nyuma yo kugura ku masoko mwabonye kare tubereka ibiganiro aho ibintu byose byakoreshejwe imicanga amabuye amamodoka amamashini ibyo byose byakozwe ku mabanyarwanda amakampani y'abanyarwanda kandi uretse nibyo umushinga ubwawo urunguka urunguka n'ubwo ari umushinga w'igihe kirekire ariko urunguka kuko nkuko twababwiye kare umushinga gica cyane n'icyakabiri nibirangira umushinga uzajya wunguka ku kigero cya 13% mu myaka 15 y'uno mushinga ibyo rero ni ibintu nanga ari ibintu bikorwa harimo guhubwa ni ibintu byitonderwa ni ibintu byizwe neza tukababwiye gica cyakabiri aho tuzagushakamo nabandi bafatanya bikorwa kugira ngo tudakomeza gukoresha amafaranga yacu gusa nk'abanyamuryango ariko ikingenze nuko iyo warangije ikibuga bizamura agaciro k'ibihegereye byose ubu mureba ku nkengero mwana haca mukabaza mukavuga se ikibuga kitarazinzu bayigurishaga ngahe urebe none cyarangiye urebe ukuntu agaciro gahita kazamuka ibyo byose no mu bindi bihugu byateye imbere niko umukino wa golf niko ukrea niko utanga amahirwe mashya rero nta kabuza ko abanyamuryango bazabyimukiramo nta kabuza ko nk'igihugu twese tuzambyimukiramo.